Dukomeje kwihanganisha no gufata mu mugongo umuryango inshuti abavandimwe abakunzi ndetse n'abafana ba Eva Bravan. None tariki 24 z'ukwezi kwa munani icyumweru kiruzuye Eva Bravan adukuwemo. Ndizera ko mukomeye, ndizera ko mumeze neza kandi ndizera ko Imana irabashoboza kumera neza. Uyu munsi nibwo turi busezere bwa nyuma kuri Eva Bravan, ariko ku mashusho uri kubona ko turi I Kanombe mu bitaro bya gisirikare ku nzu y'uburuhukiro cyangwa kuri morgue, aho twaje gufata umubiri wa Eva Bravan. Ni mu gitondo, amasaha ni 2:00 z'igitondo. Inshuti, abahanzi, abo mu muryango wa Eva Bravan barahari kugira ngo bakire umubiri we bawukure mu buruhukiro bw'ibitaro bya gisirikare bya Kanombe. Kandi nyuma yaho indi mihango ikomereze ku rusengero rw'abangirikani ruri mu Giporoso ahazwi nko kwa Antoine Rutayisire. Ku mashusho muri kugenda mubona abatandukanye, inshuti, abo mu muryango ba Eva Bravan, bakuru be barahari, mushiki we arahari, umuhanzi andiba umuntu nawe arahari, ni umwe mu babanye na Eva Bravan kandi banagiye bagirana ibihe byiza. Kuri ubu ni umunyamakuru kuri Kiss FM radio ikunzwe n'abatari bake hano mu Rwanda. Abantu urabona ko bakomeye, ariko kandi nubwo dufite gukomera nago bitubuza kwizihiza ubuzima Eva Bravan yabayemo mu myaka 27 yari amaze akiri hano ku isi. Nari mbabwiye ko hagana ku isaha y'isambiri n'igice inshuti nawe umuryango wa Eva Bravan bari bamaze kugera hano kuri morgue I Kanombe ku bitaro bya gisirikare, ariko kandi ahagana 3:43 nibwo Eva Bravan yarakuwe mu buruhukiro bw'ibitaro bya gisirikare biri I Kanombe. Ubwo gahunda zikurikiraho no kujya kumusezereraho ku rusengero rwa St Peter's Church cyangwa rusengero rwa Angilikani ahazwi nko kwa Antoine Rutayisire. Nyuma yaho dushyingure mu cyoyo dusezeraho Eva Bravan I Rusororo nk'uko kuri gahunda bimeze. Amakuru ahari nayo ko ku rusengero kuri ubu ngubu batangiye kuramya no guhimbaza, ndetse n'abantu batangiye kwinjira kugira ngo basezereho bwa nyuma Eva Bravan. Niba ukiri mu rugo, niba hari gahunda ukirimo ariko wumvaga uri buze ku rusengero gusezeraho Eva Bravan bwa nyuma, nakubwira ni gahunda zawe uzikore vuba kugira ngo ubashe gusezeraho bwa nyuma Eva Bravan. Nago nabashije kumenya amakuru neza, ariko nuko famiye yo igiye gusezeraho Eva Bravan by'umwihariko, kuko haribuze kuba muhango kumusezeraho bwa nyuma muri rusange ku rusengero rwa St Peter's Church hano mu Giporoso. Ubwo rero reka dukomeze tubihanganishe, tubafate mu mugongo, kandi tubaragize Imana iyo iri bubashe kubaha gukomera. Eva Bravan yitabye Imana tariki 17 z'ukwezi kwa munani. Yaguye mu Buhinde, yazize uburwayi bwa kanseri y'impindura, ni inyama iba mu mubiri w'umuntu cyangwa mu nda yitwa pancreas mu ndimi z'amahanga. Yari amaze igihe yivuriza mu Rwanda ariko byaranze, biba ngombwa ko Eva Bravan hitabazwa ubuvuzi burenze ubwo mu Rwanda, ajya mu gihugu cy'Ubuhinde ari naho yaguye. Twamubaye hafi nk'inshuti, mwaramusengeye, mwamuvugiye amasengesho amusaba ko Imana yamukiza, ariko Imana ikora uko yishakiye. Uyu munsi yemera ko Eva Bravan aba atari kumwe natwe.
kuri ubu rero reka tumusezereho bwa nyuma imyambaro no kwambara imyenda y'umukara kugira ngo dufate mu mugongo umuryango wa Vabravan ariko kandi nkuko nimugoye mwagiye mubibona mu gitaramo umugore kumusezeraho bwa nyuma twiziza ubuzima bwe inore nago ipfa ahubwo ica umugara tuzi neza ko Vabravan ari aheza mu ijuru ari kumwe n'abamarayika kuko mu minsi ya nyuma nkuko mu buhamya bwagiye butambuka ku mugoroba bwagiye bugarukaho yifuje ko aramutse akize ndetse kinarwaye ku buzima bwe yabwegurira Imana agakorera Imana akamamaza inkuru nziza ya Kristo akamamaza byo kuzuka bya Kristo akamamaza ko Kristo ari umucunguzi kandi akaba umwami wacu gira ngo mu buhamya mwagiye mubona bitandukanye rero twizeye ko imirimo ye izibukwa kandi Imana imirimo ye izayiha agaciro kandi ikanamuha n'indishyi y'akababaro kubwo kwemera kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza mu buzima bwe ndetse no kwemera ko mu minsi ya nyuma yabayeho ku isi imano ye ubuhanzi bwe ubuzima bwe abwegurira Kristo kugira ngo abariwe uba umugenga wa byose bye mukomeze kwihangana kandi nimukomere yango murabona ko na hano kuri morgue ikanombe ku bitaro dukomeye abahari bakomeye nubwo ari ibihe bitoroshye ariko kandi tukwiye kwicamo gituro kugira ngo tubashe guherekeza bwa nyuma Vabravan turakomeza tubane namwe Imana ibagisha kandi Imana ibarinde turabakunda nawe utaha.